Ndashinjwa rap, ndarapa igenze bamvuga ikinwa. Aha tinya pisto afande nyereka inyinya ababyeyi bananiwe. Niyo. Garuka hano ngo bakuvuga igiki? Bamvuga ikinwa. Ikinwa ni igiki? Ndanabimenya boss, ndanabimenya. None se wowe waririmbye indirimbo utashobora gusobanurira abanyarwanda? Urakoze cyane, twumvishe rap yawe, ni rap nziza cyane, abanyarwanda bari buyibone. Twagiye noneho ku musitari ukurikiyeho. Urakoze cyane. Iyo ngofero wambaye bayita ngo iki? Ino bayita boot. Meza TV, ryohera abagukurikiye. Yes, bakunzi ba Meza TV, mumeze gute aho muri hose, iburasirazuba, iburengerazuba, amajyepfo, amajyaruguru no mu mujyi wa Kigali. Ndabasuhuje kandi ndabakunda. Nge nitwa Gitera umuhanavayo nyamutegera kazaza ejo Papa Gengo. Urwego noneho ibintu bigezeho harahiye koko, ni South Africa wallahi. Mbo twari turimo tugenda dutembera, tugiye ahantu mu kazi nyine duhora dukora gasanzwe muzi k'ubunyamakuru, duhita duhura n'abasore batatu bakitubona babonye uko twambaye baravuga ngo turababonye ntimuducika muri abanyamakuru. Ninde ubabwiye ko turi abanyamakuru? Nuko twababonye. Umwe avuge. Ubundi nuko twarimo turimo hariya, turangije tubona murimo mu baturage bagenzi bacu, none natwe turavuga ati mbese bara ni abanyamakuru, natwe tubabaze twumve, natwe mbese twishimishe. Ariko mu muco, mu buzima busanzwe, niba mubona abahanzi, mwigeze mubona abahanzi bitwara nk'ukuntu mwitwaye? Umuhanzi ahantu ari hose abashabutse, umuhanzi ahantu ari hose arangwa n'amafro, agakubita indirimbo za danje. Urumva uyu mubajije witwa nde, iyo uvuga uhita uhera ku cyo ukora. Twagiye, witwa nde? Nitwa Jed. Ririmbira abanyarwanda mikoro yireke. Ngo John kamwambie tanene tambua na metakufata jonjerere John kanikazia bebe na mama wana metagufata jonjerere jomareme jomareme yeah mama yerere mama jojerere sheri tatakupenda. Okay. Yere mama yerere mama joje nzagukunda muteteshe yere mama yerere mama joje jomarime jomarime bashere wamvashe bugwate singivuga ubu naratsinzwe, so umutima wanjye gusa naroho iberi wawe, niwe ubasha kunzetsa bidasabye nkungira igite, mwishima no mu bwanwa nkumva amaraso atembye neza, siva ngomera ng'imvizi y'akarere kuko nzaguha akabyizi nivuye inyuma baby, navuye wowe nyatsi twamenyanye ndi mu bujiji, wowe muganga wera sinzi icyo nakwinza banombe, nawe uzamera Juliet, nzaba nombe, nawe uzamera Juliet. Ndarinda mbwe esheshatu mvugana ugatera ngizuzu nzanga, akundana bakunda nje nawe duhuje sana, mukajya tamutuje ndamusi, uru rukundo mbona mu nzozi, muri iyi si tubona amamiliyari ngibona njye nyine iyo udahari, gatima gatuje ndazigera ndagatako natoye tuzahorana, kireze nawe nkunanyira. Urakoze. Iyo ndirimbo umaze kuririmba ni yande? Ni iya Riderman. Yitwa ngo iki? Shere wamvashe bugwate. Ni yande? Ni yande? Aba Bani Boys. Ni aba ni aba atarafatanyije na Platinum Dream Boys. Noneho ugiye kongera usubiremo cya gice Riderman yaririmbye, nicyo ugiye kongera uha abanyarwanda. Gatima gatuje ndazigera ndagatako natoye tuzahorana, kireze nawe nkundanya, uwakumbuza namuhungabanya, urukundo ndakubasinga abazi ko ngukunda babihamya, ngeneye wawe kugira ngo mbeho, uri Juliet ngabaromeho. Rukundo rukumirwe nzabaramba nabuze mbere Juliet. Rekeraho. Hariya aravuga ngo rukundo ruki? Ngo gatima oya, ngo rukundo ruki? Gatima gatuje ndazigera gatako natoye tuzahorana kirezi kireza nawe ngunanya uwakumbuza namuhungabanya ngo urukundo ndakuba sinkabana abazi ko ngukunda babihamya ngeneye wewe kugira ngo mba. Urakoze cyane. Ese muririmba nka groupe? Muririmba nka groupe cyangwa se umwe aririmba ku giti cye? Kiramonda aririmbaga ku giti cye. Nawe ugiye ufite foro ugiye guha abanyarwanda baka kanya tuvugana. Twagiye rero. Uramwisapa. Twagiye. Ngo cyakoze. Ufite dread. Ngo chi. Ufite dread. Mfite dread. Izo dread zawe se zimaze imyaka ingahe? Reba hariya muri kamera. Ndaho nari na ndaho. Nda myaka zari zagira. Zimaze igihe kingana ute? Ni icyumweru. Ni icyumweru kimwe. Urakoze cyane. Ugiye guhafura abanyarwanda. Tangira usuhuza abanyarwanda. Tangira usuhuza abanyarwanda kandi urebe muri kamera. Abanyarwanda muraho. Ngaho baririmbire twagiye. Kambange yanjye. Ji ndashinjwa rap ndarapige bamvuga ikinwa ndashinjwa rap bamvuga ikinwa ndatinya pisto afanda nyereka inyinya ababyeyi bananiwe ndagifite umujinya. Ji ndashinjwa rap ndarapigenze bamvuga ikinwa tinya pisto afanda nyereka inyinya ababyeyi bananiwe. Niyo garuka hano ngo bakuvuga igiki? Bamvuga ikinwa. Ikinwa ni igiki? Ndanabimenya boss, ndanabimenya. None se wowe waririmbye indirimbo utashobora gusobanurira abanyarwanda? Urakoze cyane, twumvishe rap yawe, ni rap nziza cyane abanyarwanda bari buyibone. Twagiye noneho ku mustar ukurikiyeho. Urakoze cyane. Iyo ngofero wambaye bayita ngo iki? Ino bayita Bobby. Bobby wayikuye he? Iyi ngiye nayiguze mu soko. Mu soko. Sawa, amazina yawe vuba vuba? Banyita akari ku mutima. Akari ku mutima. Ayo ukoresha mu buhanzi? Ayo nkoresha mu buhanzi ni Pizzo. Ni Pizzo. Ufite imirongo ugiye guha abanyarwanda cyangwa urimo urababeshya? Ngiye kubahereza aka Riderman. Aka Riderman kitwa ngo iki? Nkuye inkoni nyinshi. Wowe ukwiye inkoni nyinshi. Wakoze iki sha? Ntacyo, ariko niko umuhanzi mugenzi wanjye yabijyanye. Ubusuzizi iki koko? Ntacyo kabisa. Waba ukubitwa uzira iki? Ntacyo. Urakoze cyane. Twagiye na nkwiye inkoni nyinshi, nkwiye imigeri, nkwiye ingumi nyinshi, nkwiriye gukubitwa. Twagiye ngo nkwiye inkoni nyinshi, nkwiye imigeri, nkwiye ingumi nyinshi, nkwiye gukubitwa. Nyuma y'ibyo byose nsaba imbabazi kuko kubabona gufite ndabirambiwe. Nkwiye ingumi nyinshi, nkwiye imigeri, nkwiye ingumi nyinshi, nkwiye gukubitwa kuko bukabona gufite, kuko kubabona gufite ndabirambiwe. Muri bari kunsetsa buno muniga. Ngo bari kumusetsa wa muhanzi wacu. Ubu se nuririmba kuri stage iriho abantu 5000 bakasekera rimwe bazaba bagusekeje. Rapa noneho refri irarangiye ugiye kurapa. Ndabizi ndanabyemera. Twagiye. Ndabizi ndanabyemera. Nyuma y'ibyo byose ngo ni wa mubira kunja. Okay. Tubireke nyine. Abo bahanzi rero niba uyu munsi twebwe twari dufite, harimo abashoboye ariko harimo n'abadashoboye. We munyarwanda aho uri kureba iki kiganiro uzacuzinga uwabishoboye, utarabishoboye ni agakubo azaba yabyishe. Reka dusoze ikiganiro cyacu twari dufite uyu munsi, ariko nkwibutsa aho uri niba ukunda ibyo dukora nka Meza TV, ukande subscribe, ukore like na share ndetse na comment, uzaba utuzamuye abanyarwanda. Murakoze cyane. Meza TV ryohera abagukurikiye.